Mana Eh bro, uri gututambaza se? Ah, peace bro, ngize amahirwe nese no. Oh. Eh, cyangwa nangahe se musaza? Bayita Posh. Posh bro. Zaba Bruce Melody. Banza. Nahise ni za Bruce Melody. Hakazamo Uri kuyizana nkanga. rero niba ari iya Bruce Melody uri kuyingurisha gute? Oya, nyine urabona bari abajene. Kandi mbwe ngo ni aba Bruce Melody. Nyine buretse ndacyagusobanurira, urumva bari abajene barebera ku basitari bo muri Amerika, mbese yambaraga uwo bise Jason Derulo. None se uri kuzana imyenda y'abantu bapfuye gute ngo uri kuyica? Ntari bi bro. Nangahe? Ntari Ushobora kuba bire utayoka. byabare. 15. Angahe? 15. Ibiceri se? 50K. Ibiceri 15 ndashaka ibiceri 15. K, iyo bavuze K baba bavuze ibihumbi. Ibihumbi. 50K. Irakamwa se ino pantaro? Mu gitondo nzajya ndabyuka imicyayi n'amandazi Ushobora njye kudakamwa ariko ugakamuyambaye none se? Eh? Wowe ndi no kukurangisha iki cyangwa ntiwakibasha. Uwovuga makeya twumvikane, ntumve Eh, nta ntutaka kujya mu imyenda agaciro yawe kawe. Nta kujya mu bikimbwira ngo ni 1000 cyangwa ni 5K. sengisa. 5K. Kuri umunyarwanda ukaba uri mbwira ngo ni 1000 cyangwa ni Ni sengisa. 5 mwana umutuku. 5. Nutinda ndongeza amafaranga. Gira 1000 yihuse, cash tari money then fast fast. Kuyikodesha ariko. Eh. Kuyikodesha. Akira 1000 bro nigendere, n'ubundi kubona kino. Ntabwo wenda uranandangira nawe ibyo nshaka umuhanda washitsa ku muhanda w'ikaburimbo. Ngako umuntu yajyana akajyana n'ahantu. Oya, ndawutewe si ntabwo ariyo nari nambaye nagiye gusaba. Aka ngaka kose ushaka kubona ko Utwo ni nangira utw'abana ubwo ngubu kandi. Kurangira agashati karaba kavuyemo. Bambwira bro. None ushaka Buriyo yawe iyi ni iy'abantu b'abapapa bubatse, kandi wenda abona no gutebita utabimenya. Dore ukuntu gahunda zimeze. Bambwira Nkubita uwo nyine ubwo. mutuku nitamburire imva ahangaha, gira fast. Ngiye kuguha kibiri umve imbere, umve mu maso bigenda nanjye nikomereze. Niba nta mutuku uzana nigira. 5 ntabwo ari amafaranga menshi. Kasha we nakubonere nayo. Nyine akira 3 kibiri akira shabune ikiro cy'ibirayi kigeze kuri angahe mwana? Ese turi kugura ibirayi? Eh? Aya ni amakara ku buryo turi buhereho ko. Iyi si yatandukaniye he n'amakara? Amakara nayo imwe rusi. Imbumo zanjye bro. Akira bro, akira ibintu bya mujye muracuruza ibi, ubundi uba uri kunzanira ibintu genda uwo uri kujya gushaka amafaranga, uzi ko uri gushaka amafaranga Kigali ikanuye amaso gutya, urugenda wanitse amanza ngo wewe ngo niyo ba Bruce Melody, eh? Ndangira ibyo Okay, bintu. nambwira aho nkurangira rero ibyo tubivemo. Ariko wenda. Shaka kujya gupfira. Njye nkeneye akayira kanshitsa ku muhanda. Ku muhanda se hano uri ni hehe? Ni mumbe hano uri ku muhanda, shaka umuhanda ujyahe? Nyabugogo, Karukogo, hehe? Ngiye mu Kanogo. Mu Kanogo. Tomagira uce hano, urongera ukate gutya, wongera ugende gutya, urababona gazeti cishe uzaca akenge muri Kigali ibintu byarakomesha, utazahura n'andi madaga akagufata. None se bro, ubwo bimeze ute bro? Ariko si wowe amafaranga urayafata cyangwa ntabifata? Nyine tu njye Nyine uri gucuruza shyira wowe. hizo kibiri bro. Kira amafaranga ariko nyine hari n'umuntu umwe, ariko reka nze nkwereke. Ubundi ipantaro Ntabwo iri gusa 5 ari makeya mwana. Tabucya nkwereke, uri kureba impamvu nari ndi kuguha ayo ngaho ki sibyo bo? Fata amapokizi ya hano ufate kudodesha aha ngaha, sibyo? Ubwo wari unsabye angahe? Ni 5 bro. Shyiraho 5. kibiri. Ubwo nari nguhaye menshi, kanze nkwereke, nari nguhaye menshi kuko guteza bino biboro nabyo nta mafaranga azagenda agabanyuka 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 yongera kuri njyewe, icyo kiba ari igihombo cyane, urabyumva neza? Ahubwo thank you. Wikarage se? Eh? Wikarage. Ahubwo ntari bikomeza bro, gahunda zawe. Uvaje. Ngo? Oya, ntibyanjye hano. Nyine ndakubwiye ngo fata gutya aya mapokizi kuyafata. Zana zigo zanjye bro. Zigo zawe bikisi bro, genda hirya, komeza gahunda zawe. Ushaka kumfata sinkushe amafaranga yawe? Ndabwiye ngo aya ari kubura ngo nawe gukoresha bino byose bisigaye, ikitumva ni iki? Ari twagiye bro, jya mumenye ubwenge n'ikindi gusa zonga n'ikindi. Bro, ni uko abanyakigali mwabaye. Game over.